Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko mumeze neza cyane aho muherereye hose mbashimira cyane kuba mufata umwanya wanyu mukareba ibiganiro mbagezaho video y'uyu munsi rero iribanda cyane ku bantu bakundanye ariko kuri ubu ngubu bakaba batandukanye bitewe n'uko habaho ikibazo hagati yanyu mwembi iyo umukobwa utandukanye nawe akenshi bishobora kuba hari ikintu gishobora kuba cyamubangamiye akaba yafata umwanzuro wo kuvuga reka mbe ngiye iruhande ndebe yuko ashaka guhinduka ejo cyangwa ejo bundi twongera tugasubirana ibi bishobora kuba byaturutse mu kuba yakomeretse mu marangamutima ye cyangwa se emotion akenshi abakobwa igituranga kugira ngo tugumane n'abasore cyangwa se abagabo n'uburyo mwebwe basore cyangwa se bagabo mutwitwararikaho icyo ni kintu kimwe gishobora gutuma tugumana namwe mu gihe umfashe nk'umwamikazi mu gihe umfashe nk'umwe rukumbi umuntu wihariye cyangwa se umuntu ukunze kuruta ibindi byose mu by'ukuri nta kabuza nta kidatuma tuguma iruhande rwanyu naho mu gihe wowe ushobora kuba uri kudeveropa cyangwa se urimo urahinduka ugereranyije n'ukuntu byari bimeze mbere ni kimwe mu bintu ushobora kubwira yuko bishobora gutuma avana akarenge mu rugo rukundo akagenda ibi rero ni bimwe mu bintu ushaka kugira ngo mbaganirizeho bishobora gutuma umukobwa agenda ariko akagenda afite urukundo avuga ati ejo cyangwa n'ejo bundi nimbo n'ibintu bihindutse nagaruka kandi tukongera tugakundana urugero ushobora kuba ufuha cyane ushobora kuba uko witwaraga mu rukundo mbere kuri ubu ngubu byagabanyutse uko wamufataga uko wamuganirizaga ibyo byose ukabona yuko biri kugenda biri guhinduka noneho umukobwa agafata umwanzuro wo kuva muri urwo rukundo so mu bintu rero bishobora kuba byakugaragariza yuko uyu mukobwa ashaka kugira ngo musubirane birashoboka ko hari ikintu yabonye cyahindutse kuri wowe kandi nakugaragariza yuko ashaka kugira ngo musubirane umuhutaze kuko imyaka mwari mumaranye cyangwa se amezi mwari mumaranye mu by'ukuri mwari muziranye ni uko hashobora kuba habayeho ako kantu kashanjema gatoya ukeneye kugira ngo fixinge kugira ngo yongere agaruke so muri ibi bimenyetso rero ngiye kubahereza byose ni bimwe bizakwereka yuko hari impinduka yabonye mu rukundo rwanyu akaba ari kuza buhoro buhoro kugira ngo urukundo rwongere rwake hagati yanyu nubona uyu mukobwa aguhamagaye cyangwa se ukabona akwandikiye wowe utabibanje nk'uko byari bisanzwe ubusanzwe usanga ari umusore utangira iya mbere kugira ngo umukobwa akomereze uzamubona atangira kukwandikira cyangwa se aguhamagara wowe utabikoze icyo ni ikimenyetso cyiza mu by'ukuri kikwereka yuko ari hafi kugira ngo akugarukire uzasanga agukurikirana cyane kuri social media zawe haba kuri YouTube, haba kuri Instagram, haba kuri Facebook, haba kuri ibintu byinshi cyane ukoresha niba uri umwe mu bantu bakunda imbuga nkoranyambaga uzasanga gukurikirana cyane liking ibintu byawe cyangwa se yabisharinga cyangwa se ashyiraho comment icyo ni ikindi kimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko ashaka kugira ngo musubirane uzabona muri we yifuza yuko mushobora guhura mukongera mukaganira iki ni ikintu cyiza cyane cyakwereka yuko ashaka kugira ngo musubirane nubona yabigusabye ati ese dushobora guhura ahantu tukaganira ni kimwe mu bintu bituma umenya yuko hari ikintu kiri guhinduka muri we ashobora kuba yicaye agatekereza yuko ibintu ashobora kuba yarakoze cyangwa se icyatumye mutandukana kidashobora gutuma urwo rukundo rwanyu ruzima ahubwo arashaka kugira ngo bwongere rubyuke so nakugira ngo duhure tuganire icyo ni ikintu cyiza cyane uzabona atakwiciyeho nubwo muba muri iyo break cyangwa se muba mwatandukanye iminsi mikeya uzabona yuko adashaka yuko ubucuti mwari mufitanye buhita bushira burundu iki ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko mu by'ukuri atakarabye intoki ngo aguterere iyo ngiyo iyo ubona yuko agumye agushyira iruhande rwawe ashaka kugira ngo ube inshuti zisanzwe icyo ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko haracyari amahirwe menshi cyane yo kongera mugasubirana uzasanga yirinda kwibanda ku bintu bishobora kuba byaratumye mutandukana
kumvikana mu byukuri iyo muhuye cyangwa se muganiriye uzabona azana topic nshyashya mu buzima bwanyu swata za kwibutsa ibihe byiza mushobora kuba mwaraciyemo akuganiriza ibintu bizima aho kugira ngo azane rwaserera ibintu byarangiye ibi bintu byose ndi kubabwira mu byukuri ni ibintu bizamuranga kandi bizagufasha kumenya niba ashaka kugira ngo musubirane tena ikindi kizakwereka yuko ari tayari nuko numwandikira niyo wavuga ijambo rimwe hello uzasanga agusubizanya note irenze iyo wowe wamwohereje iki ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko ari tayari yuko musubirana nagusubiza message zawe nasubiza apele zawe nasubiza email zawe icyo ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko ari tayari gusubira tena mu rukundo mubona ibyo bimenyetso rero ushidikanye cyangwa ureba hirya no hino icyo ni kikwereka yuko umukobwa ashaka kugira ngo mwongere umusubirane uzasanga yibanda cyane ku buzima bwawe kano kanya akubaza ati ese hari undi muntu mushobora kuba muri kuganira muri iyi minsi abikubaze kuko urabizi ko ubu ngo ashaka kugira ngo mugume nk'inshuti zisanzwe kugira ngo abashe kumenya information z'ubuzima bwawe ahangaha azakubaza ati ese hari undi muntu mushobora kuba muri kuganira muri iyi minsi ese waba ufite umu girlfriend ese ibintu bihagaze bite kuba akubajije ikibazo nuko ashaka kumenya yuko agifite place mu mutima wawe so iki ni ikimenyetso cyiza ari kukwereka kugira ngo ufunguke amaso wongere umuhe chance wongere umusubirane kuba warabanye n'uyu mukobwa uramuzi cyane kurusha ibindi byose ushaka kumenya na sante uko iba ihagaze kuri ubu ngubu rero niba uzi neza ko mwatandukanye urabona ko hari changement iri nini cyane ku buzima bwe so atashobora kuba yananutse ashobora kuba yataye ibiro urabibona yuko hari changement iteye ubwoba iyo rero akwegera yatangiye kuganiriza nuko ashaka kugira ngo asubire muri ya sante yari nziza igihe mwari muri kumwe ubu ngubu nta bitotsi afite urabona yuko yabuze amahoro ariko kuba ari gukora uko ashoboye kose kugira ngo akuganirize kugira ngo agusubize ku murongo nuko ashaka kugira ngo ubuzima bwe bwongere busubire aho bwari buri atekereze neza ndetse asubize ubwenge kugira ngo urukundo rwanyu rugumye ruryohe cyane uzasanga uyu mukobwa yicara akohereza nk'aka message cyangwa se akaguhamagara waba uyitabye cyangwa se umusubije ukabona ati ubanza nari nibeshye nari ngiye gutextinga undi muntu cyangwa se nari ngiye guhamagara undi muntu ariko par accident bikugezeho so, iki ni ikimenyetso cyiza nibigutera ubwoba yuko ashobora kuba koko yaragiye gutextinga undi muntu cyangwa guhamagara undi muntu ahubwo iki ni ikintu cyo kugira ngo agucange ibitekerezo abone niba koko nawe ukimwifuza so azakugira yuko message cyangwa se apele bishobora kuba bya tambutse cyangwa se yaciye kuri telefone par accident ariko hari undi muntu so niyumva akubwira iryo jambo uzamenye yuko mu by'ukuri hari akantu kiri muri we kandi ashaka kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze iyo rero yagize amahirwe ukamwemerera kumuha nka date cyangwa se ukamubwira uti ntacyo reka duhure uzasanga yitunganyije bimwe birenze uko yari ameze mbere kuko ashaka kugira ngo yongere abuildingi cya kintu cya attraction hagati yanyu mwembi so uzabona yiyitaho mu buryo bwiza kandi bukunejeje nawe ntubikubitaho ijisho mu by'ukuri uti mwamikazi wanjye nta n'undi mukobwa nshobora gukundana nawe utari wowe so mu kwitunganya makiyaje cyangwa se kwambara neza gukumura neza ni ikintu uzasanga mu by'ukuri kimuranga kugira ngo akwereke yuko wongera ukamukunda ukongera ugasubirana so kwiyitaho rero ni ikintu cyiza cyane nubona gikora nuko ashaka kugira ngo mwongere musubire mu rukundo uzasanga koherereza indirimbo zitandukanye zisa nkaho ziri kukubwira ubuzima ashobora kuba ari guca mu kano kanya zishobora kuba ari z'agahinda cyangwa se zikwereka yuko agukumbuye mu by'ukuri amagambo y'indirimbo cyangwa se indirimbo iyo ari yo yose akohereje ujye gutega amatwi wumve igisobanuro message kiba ari gutanga muri iyo ndirimbo kugira ngo ubashe kumenya n'icyo ashaka kugira ngo akubwire so nubona indirimbo hari iyo yakoherereje cyangwa se akavideo runaka mu by'ukuri ujye wicara ukore analyse kuko hari message aba ashaka kugira ngo atambutse kugira ngo wumve uburyo aremerewe mu mutima we
azashakisha inshuti cyangwa se abavandimwe azi neza yuko muri close abaririra ababwira ati niki nshobora gukora ni gute mushaka kumfasha kugira ngo nongere nsubirane n'uwo muntu nubona rero inshuti cyangwa se abavandimwe batangiye kuganiriza cyangwa se batangiye ku ha conservative ibintu byagenze gute na gute na gute please gerageza urebe ko mushaka kwicara muka mugakemura iki kibazo nuko mu byukuri ashaka kuba yaciye inyuma agashakisha abo bantu azi neza yuko ari gukora mutima zawe akababwira uko ababaye kandi asaba kugira ngo mu byukuri mwongere musubirane so inshuti cyangwa abavandimwe nibakuza aho bakubwira uwo mukobwa mushobora kuba mwatandukanye menya impamvu irimo kubitera uzasanga nta wundi muntu bari bakundana kuva mwatandukana iki ni ikimenyetso cyiza nakwereka yuko mu byukuri ashobora kuba yagiye muri iyo break cyangwa se hari ikibazo cyabaye hagati yanyu akabavuga ati reka mbe mfashe uyu mwanya ndebe yuko hari ikintu gishobora guhinduka so ikintu kizamuranga nuko niba yavuye mu rukundo azamara n'amezi abiri cyangwa atatu cyangwa se amare n'uwo mwaka nta muntu n'umwe yari yaganiriza cyangwa se yari yajyana nawe mu rukundo kuko aracyategereje ngo arebe yuko hari impinduka ishobora kuba hagati yanyu ejo cyangwa ejo bundi mugasubira birashoboka kandi yuko hari abantu bashobora kuba bari kumuganiriza kano kanya abasore urabizi yuko iyo bazi yuko umuntu yatandukanye n'umukunzi we ikintu cya mbere baba bashaka bati ese njyewe ntabwo nateramo ikirenge cyanjye nkarebe ko twakundana niba hari abantu birumvikana yuko abantu ntabwo bashobora kubura iyo bazi yuko umusingo baraza bakabaza bati ese uri available kugira ngo dukundane niba hari umuntu rero uri kuba ari kumutereta kano kanya mu kintu yirinda cya mbere nuko wamenya yuko hari umuntu ushobora kuba yamuvugishije cyangwa se ko hari umuntu uri kumutereta iki iri ni ibanga azabika mu mutima we kuko adashaka yuko umenya ko hari abandi bari kumutereta ejo cyangwa ejo bundi wabimenya ugahita uvuga uti n'ubundi twaratandukanye gendana n'abo bantu so ni ibanga azahisha muri we na n'umunsi n'umwe azakubwira yuko hari umuntu cyangwa se hari abantu bashaka kugira ngo bakundane nawe iyo mumaje guhura rero ahangaha mu by'ukuri ubona kwitegereza cyane iki ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko akigufitiye amarangamutima iyo umukobwa atagukunda habe namba mu by'ukuri uzasanga umubiri we usa nk'urutare ntago uzamubona anakwitegereza amaso ye uzasanga ayarebesha iruhande adashaka kugira ngo muhuze amaso uzasanga kuri we mu by'ukuri asa nkaho afunze wamukoraho ugasanga ni nk'ibuye so iyo rero muhuye ukabona arakwitegereza cyane atangiye kumwenyura atangiye guseka ukabona arakuhobeye kwa kuguhobera mu by'ukuri ukumva harimo ikintu cy'ubushyuhe kidasanzwe ikindi kintu ahangaha mushobora kuba muri guhura cyangwa se murimo muraganira kuri telefone ukabona yuko ushobora kuba unabimusaba nawe uti ariko twasubiranye cyangwa se wabibona yuko bishobora kuba byagenda neza muri fitil akakubwira ati reka tegereze ndacyabitekerezaho iri jambo ndacyabitekerezaho n'uryumva umukobwa abivuze ntamuhakanire akakubwira ati ndacyabitekerezaho icyo ni ikintu cyiza cyane cy'umu ex wawe kikwereka yuko mu by'ukuri utari wamuva mu bitekerezo na n'ubu aracyagutekerezaho kandi arashaka kugira ngo ibintu bizagende neza so niba wumva avuze iryo jambo ni ikikwereka yuko aracyagufitiye amarangamutima nuko akeneye ko hari ahantu ushobora kuba uri akeneye ko uhinduka kugira ngo aze musubirane mujye kuri ya paje mwari muriho mbere so nakubwira iryo jambo ni ikimenyetso cyiza cyane ikintu cya nyuma ahangaha nubona umukobwa akwandikiye cyangwa se akabikubwira niwumva akubwiye ati ndagukumbuye iki ni ikintu kikwereka ijana ku ijana yuko atari yakuva mu bitekerezo ntucike intege kano kanya uvuga uti byararangiye reka ngende kuko mbona yuko mu by'ukuri tumaze iminsi cyangwa se ukwezi cyangwa se umwaka tutari kumwe ariko niwumva iri jambo akubwiye ati ndagukumbuye nuko aracyafite amarangamutima ntugende kure gumya ube close kuri we cyane kenshi gashoboka subiza message aguhereza subiza appel aguha aya masinyo yose ari kugenda ari kuko
kwereka nuko agikufitiye amaranga mutima nuko akeneye kugira ngo arebe yuko habaho shanje mu buzima mushaka kuba mwaraciyemo uko amufataga mbere wongere umufate nk'uwo mwamikazi kuko ni kimwe mu bintu nakugira yuko bituma kobwa cyangwa se umudamu akugumaho iyo umuhaye agaciro ukamufata neza nkuko abi ashobora kubigaragariza buri muntu wese ko ari proud yo kuba ari gukundana nawe icyo ni ikintu cyiza ugomba guharanira mu rukundo rwanyu kugira ngo uwo mu ex yongere agaruke n'ibyo bimenyetso rero nagira ngo mbereke kandi nizera yuko niba ubibonye ugiye kure y'uwo mukobwa kuko aracyagukunda by'ukuri niba yakoretse ibi bimenyetso aho hasi muri comment rero niba hari ikibazo ufite ntugende utakinsigiye kandi ndagushimiye kuba ugumye kureba ibiganiro mbagezaho ntiwibagirwe please gusharinga izi video mba nabagejejeho kuri WhatsApp kuri Facebook kuri social media zawe hose gerageza usharinga video zanjye kugira ngo abandi babashe kubona inama ntanga kandi zubakaho kugira ngo zisenyuke naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.